mbabwiza ukuri, njye narateretaga mfize umugore wanjye inyuma kagenda ntabwo ndi umusore mutaza kundambagiza mana yanje, ariko nuja mwiyereka ukabona mfite ndi umusore uze kumbaza ikintu biti iki. Twaragendaga tugatereta, Rudomoro akagenda Rudoviko agatereta, yewe Rudoviko akagenda asize umugore w'inyuma ati yewe mwapagwa mwana ibintu byakomeye ariko ndagukundaga kandi nta mugore ngira none se wazi ubundi tukiryamana. Rudoviko akaba aramugaritse ese uyu musaruro iruhije ese wakwerekwa Imana yo kabyara iri kumyanya iyo ndirimbo ni yawe. Nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe kandi nawe uzaba umugisha. Uzakuvuma nzamuvuma, uzaguhesha umugisha nzagumuhesha.
umunyeshyari kandi atakubikoreye, waba uri umuhanuzi, waba wereka. Iyo twageze mu nzu y'Imana twirinda imijinya, twirinda ntabwo wahagaze oya wifuza ibirayi. Haleluya, kuko tugiye gusenga Imana. Haleluya, oya turashaka ko hari ibintu Imana igukorera ujya gushima, apana kutubwira ngo izaduha ejo bundi. Dukeneye ngo irari ikoze, dukeneye ngo irari biremye. Tera haleluya, abaje gusenga muzamure haleluya, we muzamure haleluya, muzamure haleluya, muzamure haleluya. Umva kandi icyambere Imana nibesha, oya icyaka ugira imbabazi, icyagatatu ijambo y'iyungayo ikurikirana imyaka ikibuga. Imana nibesha, oya icyaka irimo kuryoha uzabikora. Icyagatatu ijambo y'iyungayo irikurikirana imyaka ibihumbi. Haleluya. Ariko ye mugabo haguruka, bona bone wambaye ikote, haguruka ye mugabo, utera intambwe 3 wegera aho ngaho, nakomeye Imana amashyi. Yari yarabivuze Imana, yari yarabigambiriye, none irabikoze Imana. Haleluya, uyereze icyubahiro. Yari yarabivuze, yari yarabigambiriye, none irabikoze Imana. Haleluya, we uyereze icyubahiro. Semina haleluya, ukunda Imana imwiye wa mu izina rya Yesu. Nushaka kugira ishyari ntabwo ari wowe wanzanye. Iyere yokabyara irambwiye ngo abarozi bari barakurose, uyavuga Imana baragiye barongera baraboha, barongera barasirika, wakora bikayonga, ahubwo intambara zikaza zokita enebone fodre. Iyere yokabyara, iyere idapfa yaje kumbwira ngo hari ibintu Imana igaruye byawe byamaze kurema n'amasima yarigaruye mu izina rya Yesu. Imana yokabyara yaje kumbwira ngo muri iki Kinigi ugiye korora inka zitari inka, ugiye korora inka. Imana amasima yagiye korora inka, ni kuwiteka mbwiye. Yewe haleluya, mwe bagabo mwe, udakanga ikigeragezo kizakumenyera, kizagukubita hasi kandi kizaguhonda. Nuza mu nzu y'Imana kuba ikigeragezo wari uriho yandwanyaga, wandegaga, ndagukubise dukoze kudutsa imitwe yawe. Tera haleluya. Ndi umusore none ndagukundaga kandi nta n'umugore ngira, none si mwana wanyikunda ubundi tukajya turijyamanira. Ati na n'ubundi nta mugore ufite, hari ikibazo. Ati tkugeneshe irata. Haleluya. Ariko subiza amaso inyuma, urebe ibyaguhigaga, urebe ibyakuberaga ibisitaza, ugatumva abana ndaje imbere yawe ngiye kugukorera ntitaye ku bana b'abantu. Nutinda ku bantu abo ngabo bazagusubiza inyuma, witinda ku bantu ahubwo tinda ku cyo wavuganye n'iki n'Imana. Tera haleluya. Ariko witinda ku cyo wavuganye n'abantu bigutinza mu nzira, ahubwo tinda ku cyo wavuganye n'iki. Haleluya. Rudomo n'abagabo mwe n'ababyeyi mwe mureke mbabwize ukuri, njye narateretaga ngize umugore wanjye inyuma.
ntabwo ndi umusore mutaza kundambagiza mana yanje ariko nuja mwiyereka ukabona mfite ndi umusore uze kumbaza ikintu bita iki akanimero sibyo rata naje muki mwiyerekwa naje muki mwiyerekwa ambaze iki akanimero nasanga nari umusore ndiyirwa rakambaza haleluya ariko haleluya twaragendaga tugatereta Rudomoro akagenda Rudoviko agatereta yewe Rudoviko akagenda asize umugore w'inyuma ati yewe mwapagore mwana ibintu byakomeye ariko ndagukundaga kandi nta mugore ngira nose wazi ubundi tukijyamarira Rudoviko akaba aramugaritse ese uyu musaruro uzatugeza kuki madamu bitoki tera haleluya madamu bitoki arihera cyangwa hano ese ubundi abakozi b'Imana bakwiye kwicara inyuma madamu Rudomoro rw'Imana sokoge wari inana necyaye muzica kuja kwicara n'abagabo banyu genda tukubaze impamvu utashaka gusenga unabitubwire nimwiyerekwa kandi aleluya umugabo kuja gusenga ntumufashe bibiliya ubu ngubu yereka kandi uziricara muri iyi ntebe ikiri gutuma abagabo banyu babata ni ukutajana nabo gusenga ikiri gutuma babata nta muri kubafasha za bibiliya mwicarane nabo tera haleluya ariko keya zibe nyinshi muhere aka kanya mubwire ngo mwankozi z'ibimwe ndi kumwe n'umugabo wanje ntaho muzamukura ntabwo nakigera nsiga sheri wanje mujye gusenga kandi ari umukozi w'Imana abamushaka ni benshi uzongere wibeshe bareta bamugutwara rimwe abanyakigali baramukundaga n'abaganda njye mbwiragaho abantu kuri warasenze sheri Imana izantabara imbe sheri mwiza usengaga umaze kumubona uricaye reka bamugutware ari ijambo riri mu ntangiriro 12 ntabwo mbabwiye ngo mujeyo ahubwo murahisomera 12 ku murongo wa mbere ijambo rivuga ngo Uwiteka ategeka Aburahamu kujina i Kanani ku murongo wa mbere Uwiteka avuga ngo Aburahamu we vuga ngo karame siga iby'inzu ya so usige n'iby'inzu yawe uje mu gihugu nzakwereka nzaguhindura ubwoko bukomeye nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe kandi nawe uzaba umugisha uzakuvuma nzamuvuma uzaguhesha umugisha nzagumuhesha tera haleluya ariko haleluya ndoke pefo zopekura tayabo nararusenge maze iminsi Kampala kandi Imana avuye muzanyamamaza izanjana no hanze ngiye kugenda muri Amerika mama barapfuye yakundaga Rudomoro akamana ikintu bita umushingiriro amaye n'ibishimbo yamaga umushingiriro mwiza cyane ababuze intware kandi intware zacu zaratashe nawe tutegereje ko tuzataha ariko igihe kigeze haleluya noneho Uwiteka yitegereje Aburahamu asanga abamuroga nabe asanga abamuvuga nabe asanga abamurwanya nabe asanga abamugendaho nabe asanga abamutega nabe asanga abamugambanira n'abasenganaga nabe ntabwo barimo babyumva we asanga bamwiciraga n'abamwegeraga arangira mujye tumva Aburahamu we navuze ko nzakwamamaza navuze ko nzakujyana hirya no hino none kubera yuko aba baginga bagiye kukuroga kubera ko aba baginga bakumenyera ngiye kukwaho siga iby'inzu yawe usige n'inzu yawe uje mu gihugu faya nzaguhindura ubwoko bukomeye ubwoko bukomeye mwana wawe
muri terana harimo n'ikirozi, harimo ikirozi. Tumufate oya nawe arihana, tumufate. Haleluya. Nagiye kubwiriza Mutaro, niba ndi mu gihe akantu koroshe nawe ngo muri terana harimo umurozi ariko ngiye kumwirukaho. Ndagasimbutse simbuka iya kabiri, abaratururutse mu kuduruka ati umfasha, hagarara, ibyo wigize hagarara, shagaruka. Yahise ati igitenge ariruka ati umva murabare cyane. Haleluya. None se kumujyaga guhanura mu bitufe, mugahanura mu misozi, mugahanura mwaguriye abantu kabisa. None kuza gufasha mwangaza gufasha abanyakigali, uri kuza kubafasha sibasubye ibyo kurya, maze ufashe umuturanyi wawe urebe ko Imana itakugirira neza. Niko kuri. Haleluya. Ariko haleluya. Ndangije narindira komera kuco navuganye n'iki n'Imana. Haleluya. Ariko haleluya. Nababwiye ngo nitwa Nozima Theogene, uzi ku izina rya Abidodomu, naturutse i Nyagahinga. Rudomoro tubanye imyaka 5 kandi ntabwo aramemukira, nanjye ntabwo ndigera muhemukira. Bivuge ngo rero turacyakundana, twumvise ijambo rivuga ngo burya si buno turi ahantu bita Urusizi tumaze iminsi enye, Imana idukora igitangaza. Bivuge ngo rero nenda kuza hanze muri Kenya kandi ntabwo nzamusiga, ariko ikitwishe ni ukuri kwiherekeza umuntu akaba ariwe wongera akakugambanira. Iyo abantu twese twakagize urukundo na Bidodomu ijuru twaritaha. Haleluya. Ariko bantu b'Imana twaje gusenga muri mbere ngo umwana w'umuntu ni hatari. Umwana w'umuntu yakubera ishuri, kandi umwana w'umuntu yakubera ikigeragezo. Umwana w'umuntu yakugambanira, umwana w'umuntu niwe umwicaranye n'ukugambanira. Hari ijambo rikomeye. Haleluya. Haleluya. Ntabwo turasoma no muri Bibiliya, riri mu Byakozwe n'Intumwa 28 ku murongo wawo wa 5 n'uwa 6. Pawulo ikirimaze kumuruma ngakunkumurira mu muriro gikuruka ngo ntiyagira icyaha, ngo babandi bategereza kari bakindutse, babandi bashasaye bapfa, bategereza ko waseba, bashaze ko wava mu nzu, bategereza ko bakwiruka, bategereza ko ibyawe byarangira, ngo barabibura, ngo bamaze umwanya munini batibitegereje, ngo babona ntacyo ubaye, babona ntabwo uvuye mu nzu, babona urabyaye, babona urahetse. Ngo barahindura bati ni Imana, uyu mwanya bahindure ko ari Imana. Zokere bone fodere, baravuze ngo ntabwo tuzaheka. Baruraga mu bwenge, baravuze ngo ntabwo tuzashaka, nta kazi tuzagira, amashuri twize ntacyo azatumarira. Iyi iravuga ngo bana banjye hiteye ku byo mukora, nzabarengera, nzabaha akazi, ikatugaburira, ikatwiza ubuzima bw'inzara, tukava mu bukode zamura. Haleluya. Iyi Mana irakora, iyi Mana ntabwo imeze nk'abantu, iyi Mana ntabwo imeze nk'abantu. Mwabagabo mwe ntabwo mwicara iya imbere ubusa. Ndashaka ngo dukurikire ijambo ry'Imana, dusenga Imana.
iruhije isezerano ryanjye sana wishina nabazarira haleluya. Ese wakwerekwa Imana yo kabyara iri kumya niyo ndirimbo ni iyawe, kandi genda usubire mu nzu yawe, kandi uhite twara nimero z'abakozi zibagusengera baje no gutegura urugo rwawe. Ndiko no gucuruza muri butiki ikomeye, niko Imana imbwiye. Kandi kabiri, amarira bariraga Uwiteka aragahojeje. Kane, umubabaro ugiye guhinduka ibyishimo. Imbyino bari barakubyinnye igiye guhinduka igisubizo ku buzima bwawe. Bari babuze amahoro, utanga amahoro. Abahigaga ntibeze ubagwiga bakeza. Ababuze abana babo ubagarura abana babo. Ababuze ibyiringiro ugarura ibyiringiro muri bo. Mu izina rya Yesu Kristo, ngo baremera abashimwe mu izina rya Yesu. Amen.